Ndamana nawe kusimkunda kubambana nawe suko nge nabigize muno hari nababyeyi banje babigize muno ubwire umukobwa wawe ko nta mukene muri urwanje akubu ngakuki nzambwikira nge mfunga ufuza guki ndebwana yena shatse umugabo w'ikiremba w'ikigoryi w'amahero ariko mana yanjye kuki wakwemera ko ibi bigeragezo byose bingeraho kandi ubizi neza ko naruhare nabigize Mitwuza kuntekaho jyewe. Niba urugo rwawe rukunaniye, jyamwe mu buyobozi urege. Ngo mu bantu bajye bavuga sheriwe n'ukabemo. N'ukabemo pe, n'ukisuzuguze bigeza aho ngaho ngo sheri. Sheri se sheri bisobanuye. Wozi ni ninjye sheri. Uwo mwanya dufite ntagari wo kurira. Iyo ndifite ameza ngahe. I'm going to go to the house. Ndikigwari ndabizi ariko byose imana izabirangiza Nuko kuva mwamumba imistatu yose nta na mwari yari ari wanje Mwe muramu mugore kandi murimo murami huko Nta kindi kintu mbone kingenzi wakora ahubwo uri n'umunyamahiro batinze rusubireyo ugende umwisangire mu rugo nturindire ko haza kukwinginga ngo tugende ngo tugende Ugende umwisangire mu rugo rwego